Ndagusuhuje cyane nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Reka nkubwire ko uyu munsi tugiye kugaruka ku bimenyetso bikwereka yuko uyu musore mukundana ariko mukaba mutararyamana na rimwe ashobora kuba abyifuza. Arimo arabyifuza, arimo arashaka ko ari ho mwerekeza. Nshuti, reka nkubwire ngo kukubwira ibi bimenyetso ni ingenzi. Ni ingenzi kubera ko biragufasha. Icyo bigufasha ni iki? Ni uko gutahura ibyo arimo gutekereza bishobora kuguha icyo gukora. Kumenya ngo ndatangira kubyitwaramo gute, ese naramuka binsabye nzabimwemerera, ese niba nzabimwemerera tuzabigenza gute, tuzabyifatamo gute kugira ngo bitangiraho ingaruka. Izo ngaruka zirimo kutandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, zirimo kudasama inda utabiteganyije, zirimo ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo bitandukanye. Ubwo rero ugomba kubitekereza hakiri kare. Wanabuze ngo sinzabimwemerera, ukamenya ngo kugira ngo mbimuhakanire nzabigenza gute. Twamaze kubona yuko umukobwa uwo ari we wese ashobora gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe yishyize muri situation ishobora gutuma akora imibonano mpuzabitsina. Bisobanura ngo rero niba wamaze kumutahura, ariho ibi bimenyetso, kora uko ushoboye utishyira muri situation ishobora gutuma mukora imibonano mpuzabitsina mu gihe cyose uri kumwe nawe. Ni byiza rero kumenya ibi bimenyetso. Ntabwo muraryamana na rimwe ariko arabyifuza. Mushobora no kuba mudakundana, wenda urukundo rwo gukundana bashira ishusho ariko akaba abyifuza. Wenda ni umuntu mukorana, ni umuntu mwigana, ni umuntu mubana kenshi cyane, ni umuntu wari umeze nk'aho ari inshuti yawe magara, nyamara nubwo ari inshuti yawe magara atari inshuti y'urukundo. You are not in love, but arabishaka, arabishaka abonye okazion yakwemera ko mukora imibonano mpuzabitsina. Icya mbere, akunda gukina nawe, akunda kuba ari kumwe nawe umwanya munini. Umwanya mumarana wose ntabwo ujya umubera muremure. Iyo rero muri kumwe abanezerewe cyane, yahindutse nk'akana gatoya kari gukina n'umubyeyi wako, mbese yizihiwe pe. Nyine akunda ko mukina cyangwa mukavuga ubusa umwanya munini, yumva mwaba muri kumwe ndetse ntanarambirwe. Iki ni ikimenyetso cya mbere kizakubwira ngo uyu mutipe, what's going on? Hanyuma icya kabiri, akunda kukwitegereza. Umva, niba ujya umufata akwitegereza cyane, akwitegereza cyane, akenshi mwahuza amaso akamera nk'uwirebeshwa hirya agahita guhunga. Icyo nacyo ni ikimenyetso cy'uko agukeneye cyane, ko yifuza ko muba mwakorana imibonano mpuzabitsina. Arakwitarura akakwitegereza cyane, watambuka akakwitegereza rimwe na rimwe, ibyo ngibyo ndimo kuvuga, akanabikora utareba, kuko akenshi abikora utareba, ahubwo ushobora kumufata abikora, ariko ubundi akenshi nibyo akora utareba. Akakwitegereza ukuntu uba wambaye, ukuntu usa, ukuntu useka, ukuntu iyo uri kuganira n'abandi, ukuntu uba umeze, ukuntu uba uri excited, akareba ukuntu wambara, ukutambuka, ibintu nk'ibyo. Uyu muntu aragushaka mu buriri, hanyuma akuvugisha agukoraho. Donc iyo ageze amahirwe yo kuba akwegereye hafi, iyo akuvugisha agukoraho. Inshuro nyinshi rero uyu ni umuhungu uba wifuza ko mwaryamana, utangira kukwikoreshwaho gato gato kugira ngo arebe yuko wamwigizayo, cyangwa se niba ubyemera. Ashobora kugukora ku kuboko, ashobora kugukora ku itama, ashobora kugukora ku musatsi, ashobora kugushyenga, kuguhanagura akantu, ashobora kugira utuntu dutandukanye yakora, ariko kugukoraho ni kimwe mu bimenyetso bishobora kuba bikwereka yuko uyu muhungu arimo aganisha ku kuvuga ngo ese ndamutse musabye yuko dukora imibonano koko yabyemera cyangwa ntabwo yabyemera, ariko arashaka pe. Hanyuma yita cyane ku buryo ugaragaramo, uburyo ugaragaramo abyitaho. Akunda kureba uko wambaye, uko wasokoje, akunda kureba nyine uko uteye. Iyo wambaye ikanzu nshyashya ahita abibona mbere y'uko abandi bose babibona, akanabikubwira. Iyo wasokoje ukuntu kudasanzwe, ahita akubwira ko wahinduye insokozo, kandi akakubwira ko bikubereye. Mu yandi magambo, akwitaho pe, akwitaho icyahindutse kuri wowe cyose ahita akibona. Abari hafi aho ibintu byose nyine byawe abyitaho cyane, hanyuma ntajya guha agahenge. Icyo ni icya gatanu. Iyo muri kumwe ntatuma uruhuka cyangwa ngo ugire ikindi ukora, cyangwa se mu yandi magambo ntabwo atuma ugira undi witaho. Abashaka ko ari we witaho, abashaka ko ibyo avuze biba ari wowe bisetsa kurusha ko byasetsa gurupe yose. Kandi niba utangiye no kuvuga ibiparo bitandukanye, nawe umurebe, umwiteho. Donc arashaka ko ari we witaho. Mu yandi magambo, kandi mu gihe mutari kumwe ugasanga arakunda kuguhamagara. Wari wabona umusore ukunda kuguhamagara kandi uzi ko ari inshuti zisanzwe, ariko ugasanga nimugoroba mugeze mu rugo mutakiri kumwe, niwe uguhamagaye muri gucata, niwe mucata, cyangwa se muri za wikendi, ndetse niba ufite n'umuhungu w'inshuti nyashuti ugasanga guhamagara kumurusha.
uyu muhungu mwitondere ntabwo ari ubucuti gusa, akenshi hari ahantu aba arimo agira gute, aba arimo kuganisha. Ngibyo rero ibimenyetso bitanu byihuse kuba akunda kuba ari kumwe nawe kandi ntarambirwe, ndetse no gukina nawe mu tuntu twinshi tw'ubusagusa, kuba akunda kukwitegereza cyane cyane kandi akakwitegereza utarimo kureba, kuba kuvugisha agukoraho. Ibyo ngibyo ni ibintu ugomba kubona hakiri kare. Kuba yita cyane ku buryo ugaragaramo utuntu dushyashya twose wakoze cyangwa se tukuriho akaba yatubonye, no kuba ajya ataguha agahenge akumva ibintu byose, ni isantire y'ibintu byose kuri we ni wowe. Uyu muhungu nyamutara aryamanye na rimwe arimo araganisha muri iyo nzira. Ndakubwiye rero ngo niba nawe udashaka yuko ibyo mu byo bizagenda, reka nkubwire ngo ugire icyo ukora. Ndagushimiye cyane, nifuza gukomeza kugira ibintu byiza.